Yebyusanyi Nkurunziza Akamamaza Ibyamahoro Umvi ibirenge byusanyi Nkurunziza Akamamaza Ibyamahoro Umvi ibirenge byusanyi Nkurunziza Akamamaza Ibyamahoro Imana umva yewe umva ibirenge oh umva ibirenge shuti yanjye umva ibirenge by'umwana w'Imana umubyeyi we umva ibirenge haleluya umva ibirenge yeye umva ibirenge by'umwana w'Imana umva ibirenge Yeah.
Atazongera kunyura iwawe ngo yatsembwe kuko yatsembwe yatsembweho pe
kuko ari ubusengero byifuzo ntabwo dutinda abumvise ndirimo babaze kuyumva imuhanuzi nawo muyahanuye mu gihe kibi ni ntavuze ngo munsi ngo wive mazaba bahagije ajya guhanura na muhanuzi bahanuye mbere cyane ariko ashaka kuvuga ngo dore hari imenyetso kuki yavuze mu mpinga z'imisozi Yesu ntiyabambwe mu kabande abambwe ku misozi yanga ku musozi bajya gutamba ibitambo bya Isaka ni ku musozi bura bango dore mu mpinga z'imisozi nubwo ngo mu kabande hari andi magambo Mu mpinga z'umusozi
musozi urumva yari mu kabande kuko cyitegeje no kumuka ubundi bigenga zo gucisha bugufi umuntu ashaka kunyuraho cyangwa kugufata hijambo abwo umuntu kutasenze neza abandi ngongera ukizwe neza ngo reba ko amasezerano atapfuye ngo kora ibiri kandi bararangije ugahora wumva ibyo byarakurangirije ariko gusenga rwa akakara turabwira ngo kuri uwo musozi kuri uwo kristo yabaye kuri kristo hari ibirenge inifo hari ibirenge ibirenge bitambuka gake gake dore ko ibiza ni nkuru bibirirukanga ibiza ni byago biriruka biza byibuka umva ibirenge umva ibirenge Kazani humuni ngo koko umunyabibi
yatsembweho turayamo tukubwiraho kurikiranye gusengarwa ubu ni umuhanuzi bukubwira ngo wari umaze iminsi uhagaritse umutima kubera ibirenge bibi kubera akanwa kabi kubera imvugo mbi ijisho ribi ibiganza bibi igitutu kuri wowe urugamba rurerure aho akandagira ugafata ari mu mutwe ariko kandi bazanakabwira abantu cyane ibirenge bizana inkuru mbi bizana n'amaboko mabi n'akanwa kabi n'amatwi mabi n'ijisho ribi byose birazana bituma Yuda ataneze ariko uyu munsi ntabwo ari Yuda hari inkuru izanywe n'ibirenge bizima ibirenge byamaze iby'amahoro birenge kubwira yuko utabawe birenge kubwira yuko utazarekurwa birenge kubwira yuko uzagira ubuzima mana yawe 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 haleluya yawe usenge umuntu wese aradukurikira uko umwuka w'Imana akuyobora kuko Imana yamaze gucecekesha inkuru mbi ku bagabo ku bakobwa ku basore ku babyeyi mu bantu batandukanye mu bihugu bitandukanye guhera mu gihugu cyacu Imana hari igikosi hari ibirenge noneho nagira ngo usenge yo mbere yuko senga ntago ntinda ndivuga ngo umuntu tugiye gusengera yaramaze iminsi yumva ibirenge bizanye inkuru mbi nka bya bindi byaje kwayo buri munsi mwana yapfuye inka zapfuye n'ubu zapfuye ariko gusengarwa turagutangariza yuko hari ibirenge biji iwawe bizanye inkuru nziza bikamamaza iby'amahoro bikakubwira ngo Yuda we kuramo yudushye izina ryawe komeza ibirori byawe kuko watumaga udakora ibirori uwatumaga utanezerwa uwatumaga utabyara waragufunze umunwa atazongera kunyura iwawe yatsembweho pe ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen nyir'icyubahiro nyir'imbaraga nyir'ubutwari nyir'ubukomera ntabwo tuvuga amagambo menshi muri iri sengesho ahubwo turavuze ngo umuntu wese uzafunguriye cano agasoma kino kiganiro twe mbere yuko agifungura twabasabiye umugisha noneho kugifungura bizarusheho kandi uwo munsi yakire ikomotse yuko umuntu azongera kunyura
urakoze mwami wirukanye abikungwa zacu ndabiwa abimuri gahunda zacu wirukanye abikumishinga yacu wirukanye byo twakoraga byose urakoze ruhabwa icyubahiro turakunya guhora ku ngoma kwa Yesu Kristo mwami wacu amen umbi birenge umbi birenge umbi birenge tungana Yesu abagire neza shuti zagusenganwa abari muri Amerika mu Faransa mu Budage imigabane itandukanye mu Burayi ahantu hose ndazi ko abanyarwanda ari benshi bakunda gusenganwa hanyuma uremerewe gushyira comment muri uku kwezi kwa gatatu ko gusengera ibyifuzo gusubandika ukandika ibyifuzo wakwandikira wakandikira mushumba ku byifuzo wanyandikira kuri WhatsApp nawe wayishyiraho nimero ya telefone ari kuzibona ize nizanje uku kwezi ni ukwezi ko gusengera ibyifuzo niba ufite ikintu cyakunaniye gikomeye kimeze nk'umusozi uyu mwanya uremerewe kuduhamagara cyangwa se ukatwandikira ushobora no kujya hasi kuri comment y'ikintu cyigisha ukandikaho icyifuzo hanyuma turagukurikirana uyu mwanya turimo amasengesho ugomba kumva ibirenge by'umucunguzi ugatabara Yesu abagire neza hanyuma mbwira umuntu muri Guadeloupe mushiki wanjye ngo ubutumwa bwawe bwangezeho kandi turashaka gusengera Imani umugisha. Bye bye. Bye bye. Bye.